Mwawe neza, ikaze na none mu kiganiro ni Sawa na Sawa. Uyu munsi rero twifuje kubaganirira, turi kumwe n'abanyamuryango b'amatsinda, bamwe bakoresha ikoranabuhanga, abandi bakorera mu ntoki. Ikaze, tubararikiye kubana natwe. Bazi amatsinda cyangwa se kuri bamwe babyita ibimina, ni ukuvuga ngo mwishyira hamwe muri abantu barenze babiri, mukaba itsinda ry'abantu runaka babyemeranyijweho, mukajya mutanga amafaranga igihe mwumvikaniyeho, haba arabaguza bakaguza, hanyuma ndetse mukanagena n'igihe runaka mwemeranyijweho nk'itsinda amafaranga yanyu azasohokera cyangwa se muzagabanira. Uyu munsi rero twifuje kuganira n'umwe mu banyamuryango bagize itsinda ariko ryizigamira ridakoresha ikoranabuhanga rya save. Arabibwira ni karibu. Murakoze. Nitwa Mukamana Laurence, nishimiye kubana nawe mu kiganiro. Hanyuma Laura, mu itsinda ryanyu ni gute mwizera umutekano w'amafaranga yanyu, ninde uyashinzwe ndetse ninde ushinzwe kuyabika muyabika hehe? Umva ni umuntu tuba twarafashe tumwizeye afite aderese nyine ihagije, atuye atari umuntu uyu munsi yagiye, ejo yagiye, ari ahantu nyine abarizwa ahazwi. Tukamugirira icyizere, tukamutora. Hanyuma se uwo muntu iyo biyamutse bijemo nk'imbogamizi y'amafaranga yanyu, akagira nk'ikibazo, akayakoresha cyangwa se mukagirayo muburamo mu giteranyo cye yari ahari cyose, byose bigenda gute? Icyo gihe arayishyura. Arayishyura iyo ntayafite, afite nk'akazi akora, turagenda tugafata mu byo akora acuruza, tukabara tugakuramo ya yandi yacu, tukayisubiza. Ni ukuvuga ngo ntabwo mushobora kuyaha umuntu wenda udafite adresse nk'uko wabivuze cyangwa se udafite ikintu gifatika akora. Oya, tureba umuntu ufite adresse. Hanyuma se iyo uwo muntu wenda abashije kuba atabashije kuba yabasubiza ayo mafaranga cyangwa se nk'ibyo akora cyangwa se acuruza ubishyize hamwe byose bidashobora kuvamo amafaranga yabatwaye mu itsinda, mubigenza gute? Hari inzego mwitabaza, bigenda gute? Icyo gihe twitabaza inzego za leta zikabidufashamo. Hari nka kontra se muba mufitanye, ni iki mwerekana yuko koko uyu muntu yari afite amafaranga, aramutse abihindutse akababwira yuko wenda nk'ayo mafaranga atarayafite atari byo? Uri kumva, ntabwo umuntu yakwihakana abantu barenze babiri, ariko uri umwe wenda ashaka kuvuga ati wapi nawe mfite, ariko abantu itsinda riba ari abantu benshi, yagizwe n'abantu benshi. Ninde wandika muri iryo tsinda? Haba harimo umubitsi twatoye mubika. Ni nawe wandika. Ni ukuvuga yandika amafaranga yinjiye n'asohotse. Turi kumwe rero n'umwe mu banyamuryango bakoresha ikoranabuhanga cyangwa se save bizigamira, yatangira twibwira. Murakoze. Nitwa Lonje Mugwaneza, nkaba ndi umwe mu bakoresha ikoranabuhanga ryo kwizigama ryitwa save. Ego, Lonje, ikaze rero. Twifuzaga rero kumenya ni gute abanyamuryango bakoresha ikoranabuhanga cyangwa se bakoresha save bashobora gukurikirana ubwizigame bwabo bakoresheje ikoranabuhanga? Uko babikurikirana, udukoresha twebwe nkatwe dukoresha telefone, ukanze akanyenyeri 7 hari aho ugera ukabona barimo kukubaza nyine ibyo bintu bijyanye n'ibyakozwe, ugashyiramo umubare baba bagusaba, ubundi ukabona ibintu byose byakozwe kuri uwo munsi cyangwa se amafaranga n'ubwizigame mugizemo. Ni ukuvuga ngo umunsi ku wundi cyangwa buri munsi ko umuntu yizigamye agenda abona ubwizigame bwe ku rutonde. Ikindi twifuza kumenya, ese ninde uhitamo ko umunyamuryango ahabwe inguzanyo? Ni bande babyemeza? Niko navuga, ni komite. Komite. Nk'uko n'ubundi nta muntu ushobora kubona inguzanyo mu busanzwe, niyo yaba ari kuri banki muri mu kibina, abanyamuryango bagize komite nibo bagusinyira. Natwe rero kuri save iyo dushaka kuguza, abakomite bacu nibo babyemeza. Hanyuma se ni ukuvuga ngo hari limite umuntu aba afite, umunyamuryango cyangwa se uwo ari we wese uri mu itsinda, hari limite y'amafaranga aba afite yo kuguza?
bibaho nk'uko itegeko rya ekonomi ribigena akenshi umuntu agurizwa cyangwa se aguza kimwe kikubye gatatu kuvuga niba ufitemo igihumbi kimwe uraguza ibihumbi bitatu niba ufitemo ibihumbi ijana uragwemerewe kuguza ibihumbi magana atatu ntabwo bishobora kurenga natwe ni uko tubikora hanyuma se nonje ku ikoranabuhanga iyo igihe kigeze cyo ni ukuvuga ngo itsinda mwaratangiye wenda mwatangiye mu kwa mbere tugeze mu kwa cumi cyangwa mu kwa cumi n'abiri amatsinda yanyeka ko ariko akora icyo gihe kigeze cyo kurasa ku ntego cyangwa se cyo kuba mwasoza icyiciro bigenda gute ku ikoranabuhanga twebwe nk'abanyamuryango turicara tuba twakoze inama twahuye tukareba amafaranga tumaze kugerezamo nimba koko ahura nayo twari dufite mu bitabo ndakeka benshi tuba dufite n'ibitabo twandikamo none iyo tumaze kubona bihura umwe muri komite asaba ko tugabana n'abandi bagize komite bakabyemeza bisaba kuri telefone yego akoresheje n'undi ya karindwi eshatu urwego ubundi agasaba ko tugabane tugabana buri muntu amafaranga ye ayo yatanze akoresheje telefone ye n'ubu ndahita agaruka kuri telefone ye nonce turagushimiye rero cyane kuba witabiriye ubutumire kandi ukaba ubashije kudusobanurira byinshi tutari tuzi ku ikoranabuhanga nkeka ko na bamwe mu badukurikiye batari bazi ko ikoranabuhanga rikora bagizeho igitekerezo cy'uko bikora nonje niki se uba ubona abantu bakoresha self cyangwa se ikoranabuhanga barusha andi matsinda agikorera mu ntoki ni kinini cyane nk'uko nawe ubyivugiye kuko n'ikoranabuhanga isi y'uyu munsi iri kwihuta cyane ni isi y'ikoranabuhanga bino bintu byo ko kera twajyaga tubika mu ntoki hakaba habonekamo risike nyinshi cyane no kubura amafaranga yacu cyangwa se guhora mu manza twagiye kuburana ngo batutwariye amafaranga icyo kintu ntabwo kikibaho twebwe nanashishikariza buri muntu wese waba atakoresha ikoranabuhanga cyane cyane save ko yagira ukuntu aryinjiramo kuko save irafasha cyane muri iyi minsi cyane cyane ku matsinda yacu nabyumvise rero ibyiza bya save naho ubutaha